agasonga kantya mu rubavu iwe nyirambarara nyirambarara umukobwa wangire nebambu wakwishe ninde ngakona agasonga kantya mu rubavu inijwe nababunga babunga babututu sanze netudushyimbo bambe yamfata munda iyanera hasi ayiweye mawe kayikakanurira nanjye nanurira nayika naboroga naburuwana barangako nakasonga kambya mu rubavu ayiweye mawe umwana ajya mu cumba ukwezi gushize yokundi kurata akazi gakwibere akazi gakwibere agatutu ku izuru rya nyirambarara ngako nakasonga kambya mu rubavu ameza arashyira yabaye icumi yageze nijoro ati mawe ngirene mvugutire umuhoko uyishyire mu rukiza urukiza rwisugiye rungiza akasonga kandya mu rubavu nyina yaramubwiye yewe mwana wanjye izinge warigize ryagize babunga babunga babutura bambe yavuye mu nzu iyageze hanze yahamagaye umwana murumuna we dore mereza amazi niyogereza kana bambi zadwaye ngako nakasonga kandya mu rubavu agasonga agasonga ati agasonga kandya mu rubavu ayiweye mawe ayiwe babyeyi yamuhereje amazi ayiweye mawe ibambe bwarakeye yatumye kuri babunga babunga babututu uzaze ubirebe iryo wakoze ryaraye ribaye agasonga kandya mu rubavu akana nakabyaye amaso ni babunga ibirenge ni babunga intoke ni babunga babunga babututu agasonga agasonga ati agasonga agasonga ati